Ikintu ntibagirwa, mpora nibuka, ni urupfu rw'abana banjye n'umugore wanjye. Nicyo kintu kidashobora kumva mu mutwe. Igihe icyo ari cyo cyose binzamo kwa. Nari mpari ndi kumwe nabo aho twari twihishe mu nzu. Nsohoka mbere kuko nangaga ko babica ndeba. Ndagenda, bantemera imbere y'umuryango, ariko sinapfa, ku buryo ibyakorwaga mu nzu n'urusaku rwabo nararwumvaga. Hanyuma urumva ni ibintu bihora bindi mu maso, mpora nibuka. Kugira ngo bizamvemo nta keretse mfuye. Urabona, abana b'umuntu ni ikintu gikomeye, n'umugore w'umuntu ni ikintu gikomeye mu buzima bwanjye. Rero nicyo kintu cyambabaje. Kuba barantemye yewe, urabona hano mfite umuhoro, simpabona, niyo mahirwe ngira. Kuba ntahabona nibyo bituma ntahatekereza, ndetse n'uwo muhoro ntawutekereza. Ariko ishusho y'uwo munsi w'itariki ya 7 z'ukwa kane ni ishusho idashobora kumvamo kugeza igihe nzapfira, kuko ni amateka mabi. Reba, nari nkuze, nari mfite imyaka 44, nari maze kubyara karindwi, barabica kandi babica ndeba. Urumva ko ni ishusho y'umubyeyi idashobora kuva mu mubyeyi. Ibintu byose umuntu ashobora kubyibagirwa, ariko icyo ni ikintu udashobora. Njyewe ku mutima wanjye narabababariye, ariko nubwo nabababariye ntabwo nsabye imbabazi. Ariko kugira ngo umutima wanjye wururuke, guhorana umujinya ntacyo bimaze. Igihe icyo nkeneye ni amahoro, kandi amahoro, iki gihugu dufite amahoro, leta yacu iduha amahoro, idufite amahoro. Kugira rero ngo ngume mu byaha by'inzangano n'iki, ngewe ku giti cyanjye narabababariye nubwo batansaba imbabazi, kuko gukomeza kwanga ntabwo ngira umujinya ngo abanjye baragaruka. Ntacyo mbasaba ngo banyishyure kiruta umugore wanjye, abana banjye. Byiza rero kugira ngo nzaninjire mu bwami bw'ijuru mbasange no kumbabarira, kuko umujinya, kugumana umujinya bituma unatekereza nabi. Ntabwo rero muri jyewe narakeye. Harimo n'abarekuwe, numva ntacyo bintwaye, bari hanze gusa, nta nabo ubwabo ntibashobora kunyiyereka, nanjye kandi sinkeneye kubareba. Ariko nubwo twahura nta kibazo nabo mbafiteho, jyewe narabababariye. Jyewe igihugu cya mbere namaze gutangaho urugero ni igihugu cy'u Rwanda, kuko kubona ama jenoside yakorewe muri iki gihugu tugishobora kubana n'abantu batwiciye. Urabizi, jenoside yakozwe mu bwoko bw'Abahutu n'Abatutsi, Abahutu bica Abatutsi. None kugeza ubu turabana nta rwikekwe.